yacu twiremero munezero tananira babiri bakundana na burjaka basangira kabisi nagahiye bagakabye inzozi mwisi biremeye. Allô? Allô? Oui. Allô? Allô? Oui. Itaba urekanje hari nkumva neza. Allô? Oui. Allô? Allô? Oui. Itaba ru. Oui. Ndakumva none. Uraho? Uraho neza. Umeze ute se? Ndaho. Aba we nagize ubwoba nkomeza kwibaza nti se mama warabaye iki? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Aho guze kunyoherereza nimero z'uwo mwana nze kumuhamagara muvugishe. Yarazi ndaza kuzikoreza kuri message. Ngaho rero wirirwe ubwo nzajya kuguhamagara ejo hose. Yagenze niba wageze. Urakoze rwose kandi uzagaruka amahoro. Urakoze nawe mama ngaho witeho Imana ikurinde. Urakoze cyane.
Ariko mama buriya reba ahantu hose tuzengurutse koko. Uburagira ngo tugarukire hehe? Eh? Umba mwana wa nteza telefone rimwe byibuze ndebe. Fose mama uretse kubana. Yakunda. Uretse kukubaha rwose ariko ntacyo reka ngufasha akira nko amahirwe yanyuma. Mwana wa ama telefone yanerika kugura igisigaye kimwe wankorera. Mfashe ngeze kwa muganga aho ndahazi. Wenda ndareyo. Kwa muganga aho urahazi? Ndahazi rwose. Ehe, ntacyo reka nzemba kugeza. Reka ngugeze yo rwose. Urakoze cyane. Agurana ni rwose Daniela. Shakongera kwicunga. Genda nacyo genda ukine nabandi ba. Ngabanza. Banza umwe. Hari umuntu twigeze kuganira aransobanura ambwira ukuntu ngo iya i ngo buriya nishyano ngo inararibonye babyita umuntu ngo wabonye ibintu byinshi ibyiza n'ibibi ngo akagera akabona n'ishyano wenda simbizi niba ari byo koko cyangwa atari byo ariko binsobanura numvishe bishoboka byaba ari byo igitumye rero byo mbivuga ni uko mba mbona natwe turi inararibonye ko twaciye muri byinshi ibibi ibyiza rero mbona natwe ntacyo tutarabona mbona twarabaye natwe inararibonye nkurikije experience dufite ya sheribe kivuze n'ukuri ntago wibeshye rwose gusa nyine mu byo twaciyemo nizamo ikintu kimwe nabonye ko umuntu wese abishatse yakwiremera umunezero uzi icyo ushaka ufite intego wakwiremera umunezero ntekereza ko iyo nza kuba ndi umuntu udafite intego wenda iyi sana gutwa kuba tukiri kumwe twari kuba twaratandukanye ariko kuko nari mfite intego nakomeje kurwana nkihangana none ubu tubanye neza tumeranye neza kuko nabiharaniye Sheri nta kindi nakubwirutse kugushimira ko usi yaba abantu bose baba bafite abagore bameze nkawe isi akaba iri muri paradiso imeze nka paradiso uranyihanganiye bihagije narakugoye pe ariko uranyihanganiye wanyigishije ko iyo umuntu afite intego kugira ikintu ashaka kugeraho cyangwa rikunza kigeraho rero nanjye nafashe umwanzuro wo kutazongera kukubabaza kandi abikwijeje Sheri ari kwijeje gusaba ari riyashyana uri kumbwira Sheri ntago bizongera n'ukuri merci Sheri gusa nyine nanone hari aho biba byiza kuko buriya ntago umuntu yamenya agaciro k'umunezero ataraciye mu bintu bigoye cyangwa bikomeye ntekereza ko n'urugamba insinzi iryoha cyane iyo watsinze urugamba rukomeye rero ubu aka kanya bitewe n'ibyo twanyuzemo zari bikomeye ubutuzi agaciro k'umunezero dufitanye kandi dushobora kuwurinda rero cyo nasaba Imana izaturinde gusa gusubira inyuma
Umurasheri ntago bizonya. Mama, tugufashe gute? Ni ubwa mbere uje kwivuriza hano cyangwa usanzwe uhivuriza? Nivuza. Ndivuza se ko amafaranga yanshiranye. Gusa ikimbabaje ni uko umwana wanjye mutabaruka ari bugire impungenge ndaza kumpamagara akambura. Rega amaze no kwisazira. Rega banyibye, abana banjye banyibye telefone. Bajura banyibye boka ubugingo. Yo, none se byibura nta na nimero z'umuntu utuye hano I Kigali nk'amuzi ngo tumuhamagare. Izo nari ziri z'umuhungu wanjye mutabaruka. Ariko narazibagiwe pe. Rega amaze no kwisazira gusa ariko ubundi ndazibuka imibare ibiri niyo inyuma niyo ncurikiranya nanagerageje n'umumotari turagerageza ariko ntibyakunze ihangane ariko gerageza wongere wibuke pe wenda hari igihe twebwe byakunda ntibyakunze nibuke Zero karindwi umunani ni kane oya mirongo ine umunani n'umwe cyangwa n'ibiri n'ibiri yego nyari mirongo ine yego mirongo irindwi hari mana niyo nibuka Harya mukecuru wambwiye ngo umuhungu wawe witwa Mutabaruka Mutabaruka irindi ryo ni irihe ni Mutabaruka Thierry kanze gato ndaje mfashe yego kaza mwana Ndagukunda, Jani, ndagukunda